Bika mbasuze kandi mbifuze kugira ibihe byiza nanabaye ikaze muri rukundo rwa CYUSA NABELA igice cya 9 ubwo derukane mama NABELA toroheye CYUSA muribuka yuko twasize amwegereye kubera yuko batari bafungishije urufunguzo hari umuntu wahise winjira bahita bikanga bahindukiye babona ni NABELA ikasani mama NABELA ati nabe ugahita muhobera akamubwira ati mwana wanjye kuki koko ari waragiye watumye mpangayika iminsi yose umeze ute se NABELA ati mama meze neza kandi rwose ngarutse kubera wowe mama NABELA ati yo imana ishimwe disikuje ubu se ntunaniwe nubwo bwari bwije reka ngutegurira akantu ko kunywa basi buganira na CYUSA ubwo arasohoka CYUSA ati nabe ese basi niwe utakinkunda nkuko wabimbwiye nta nubwo warunkumbuye NABELA ati byo ngibyo bireka ahubwo mama yakoraga icyano rino joro abandi baryamye CYUSA ati nacyo nyine nuko hari utuntu yarabuze aza kumbaza ahubwo se kuki uje uhitira mu cyumba cyanjye NABELA ati nshaka kuvugana na mama wawe CYUSA ati mama ari mu kindi cyumba NABELA ati okay good night ubwo agiye kugenda CYUSA ahita amufata aramubwira ati koko ntukinkunda cyangwa ufite impamvu iri kubigutera NABELA ati CYUSA niyo naba ngukunda nacyo byamara kubera yuko menya kuva kera Imana yaranditse ko njye nawe bitashoboka CYUSA ati ariko urabizi ndagukunda nabe kandi nta kidashoboka basese nibyo wabonye kuri bya bipapuro cyangwa wiboneye undi mukunzi ukize NABELA ati CYUSA nta musore ukize kukurusha pe ahubwo se nushaka kumenya amakuru y'ababyeyi bawe na mushiki wawe nyagasani CYUSA ati nabonye neye rwose kuko ntibanyifuzaga batwaye uwo bifuzaga kandi mfite mama wanjye aramagije rero njye wahubwo nifuza niweho wenyine NABELA ati niyo handi wabyanga wabyemera ariko uzabamenya tu CYUSA ati ese ko bavuga nkaho bazi abo bagome ko kuwaba warababonye NABELA ati ugende ubaze mama wawe arakubwira neza bari bo CYUSA ati mama wanjye nta kintu yibuka na be kuva wa Musa yise yibagirwa NABELA ati okay tegereza nyine uzabimenya ariko atari njye ubikwibwiriye kandi ndagiye CYUSA ati basi se wagumanye nanjye akanya gato ubwo yaramwegere yaramubwira ati nabe kukubona kure yanjye nukuri birangora pe erega amafaranga nanjye nzayabona baby kandi rwose ndabizi nzaguha buri kimwe cyose uzaba wifuza rero wimbabariza umutima basi ongera unkundi NABELA ubwo yazanye amarira mu maso ahita asohoka nta kintu avuze ako kanya mu cyumba cya mama CYUSA yari yicaye nuko NABELA ahita yinjira nuko mama CYUSA amubonye arishima cyane ati nabe uragarutse NABELA ati yego mama nagarutse ubwo ahise amuhobera mama CYUSA ati none se kuki wari waragiye uzi ko yatumye abantu bose bahangayika ahubwo se umeze neza nta kibazo ufite NABELA ati yego meze neza nawe se umeze neza mama CYUSA ati meze neza nubwo papa wawe ataba byifuza NABELA tushatse kuvuga iki ariko se ubundi ko CYUSA ambwe yuko wibagiwe nkaba numva ibintu byose ubizi mama CYUSA ati nabe niyo nakibagirwa abantu bose ariko yeho nago nakwibagirwa NABELA ati none se reka nkubaze koko mvukana na CYUSA nyagasani mama CYUSA yabaye nk'uwikanze aramubaza ati uvuze ngo NABELA ati nyina hari wowe urabizi kuko papa we yanze kugira icyo abimbwiraho rero we mbwira kandi ntumbeshye njye na CYUSA koko hari isano dufitanye mama CYUSA ati ese CYUSA ubundi uwo CYUSA uri kumbwira nindi NABELA ubwo yahise yumirwa aramubwira ati okay nta kibazo niba utamuzi ariko se hari icyo waba wibuka ngo wenda umbwire mama CYUSA ati nibuka icyo ubwo NABELA ati nyine kuri ya nkuru wambwiye ko CYUSA atari uwawe ahubwo ko bamuguhaye bagatwara uwawe hari ubwo papa yaba birimo ra mama CYUSA ati papa wawe ntawe nzi NABELA ati ese kuki umeze gutyo akanya gaturamira nk'uzi ibintu byose ariko nakubaza ikintu ugahita wibagirwa mama CYUSA ati nabe erego uri kumbwira abantu nkumva n'ubwa mbere mbumvishe mama NABELA ubwo kukanya yahise yinjira ati eh nabe waje kureba mama wa CYUSA
urihangana rero wabona nawe atakwibuka. Mama CYUSA ati nago NABELA namwibagirwa. Mama NABELA ati wihangane rero mbaye mugutwaye NABELA reka tugende. Ubwo bahise basoka nuko mama NABELA ati none se NABELA mu byukuri wabagahehe. NABELA ati mama ibyo ngibyo bireke. Ese ubundi kutigeze umbwira ko igihe wambyaraga wahise ugwa muri koma. Mama NABELA ati wa mwana wanjye we rero iyo nkuru ni ndende gusa niba ubishaka ndabikubwira. NABELA ati ndabishaka cyane rwose ahubwo mbwira. Ubwo baricaye nuko mama NABELA atangira kumubwira ati hari ibintu utazi gusa ariko reka mbikubwire. Njye na papa witwarabanye nuko hashize amezi atatu atangira kumbwira yuko natwita. Nkamubwira nti haracyari igihe nubwo umwaka washize nagihindutse. Ubwo twagiye kwa muganga maze batubwira yuko nta n'umwe muri twe gufite ikibazo. Ubwo papa we rero yashakaga yuko mbyara nibwo yavuze ngo tujye muri Tanzania. Naremeye turagenda tugezeyo tutaratangira no kwivuza nahise nwita maze dukomeza kubayo gusa ariko ndarwara cyane. Nibwo kwa muganga banegetse rero kubayo kugeza mbyaye. Namaze amezi atanu ndyamyeho ngo kwa muganga ngo nzabyare nta kibazo mfite. Nta nubwo byatinze rwose narabyaye gusa ariko nkubyara naniwe cyane ndetse byanamvunye cyane. Ubwo nyimara kubyara nahise ngwa muri koma ya indi ikomeye cyane iteye ubwoba. Ubwo umuryango wose warahangayitse yari komite y'ubwoba kubera yuko nayimazemo imyaka itatu yose. NABELA ati egoko ariko mu by'umbwiye ndumva nta makuru nkuyemo. Mama NABELA ati hari amakuru washakaga se kumenya. NABELA ati mama ndi kwiga kuri papa kandi byange bikunde nzamenya ibye neza. Mama NABELA ati ese wa mugani NABELA ni ibiki yabonye kugeza ubwo uhitamo kugenda. NABELA ati mama byaba byiza ugiye wubaha CYUSA. Mama NABELA ati urabizi ariko n'ubundi ngenda mwubaha. NABELA ati simvuga kumwubaha kubera yuko ngiye mukunda ahubwo ujye mwubaha nk'umwana wawe mbese nyine nk'uwubaha musaza wanjye nyagasani. Mama NABELA yahise yibuka ibyo yari agiye kumukorera nijoro ubwo yari agiye kumusambanya ku ngufu ahita abaza NABELA ati kubera iki se NABELA. NABELA ati ahari umunsi umwe uzasanga ari byo cyangwa se kuba waramwubashye bizagira icyo bikumarira. Mama NABELA ati ndumva ibyo ngibyo binchanze reka tujye kuryama kandi turararana. NABELA ati papa se nawe uhari? Mama NABELA ati papa wawe simwizera pe. NABELA no kurarana nawe rwose ngiye simbishaka. NABELA ati ariko n'umugabo wawe uyabwe yuko ari ukuza inshingano zawe nk'umugore we rero genda murarane. Mama NABELA ati sunga ubu ndahera hehe ko namututsera? Reka mbireke ahubwo wendeje mu gitondo nzamukorera agasiriprize mushyire breakfast nishimye kandi ndabizi nawe azishima. NABELA ati oke nta kibazo tugende kuryama. Bararyamye mama NABELA rwose yishimye yuko ari kumwe n'umwana we atazi yuko mu kindi cyumba umugabo we arimo kumuca inyuma na mama wa Amanda. Ubwo mu gitondo cya kare mama NABELA abyutse ajya gutegura breakfast maze aragenda ngo ashyire uyu mugabo breakfast yinjira mu cyumba cyabo ariko aramubura maze arakomeza ahita yinjira mu cyumba kindi abona umugabo waryamyemo wenyine aramukangura. Mama NABELA ati sheri byuka dore nkuzaniye breakfast. Papa NABELA ubwo yarabyutse ahita amubwira ati nukuri birantunguye ntago se ukindakariye. Mama NABELA ati nyine nasanze atari ngombwa gukomeza kukurakarira cyane dore ko n'umwana wacu ubu ngubu NABELA yaje. Papa NABELA ati NABELA? Mama NABELA ati yego NABELA yarayaje. Papa NABELA ati oke ni byiza cyane. Mama NABELA ati nyine nari nkuzaniye ibi ngibi kugira ngo mfate n'imyenda yanjye nsubire mu cyumba. Ubwo agiye kwegera garderobe papa NABELA ahita amufata ati have. Mama NABELA ati maviki? Papa NABELA ati nta kibazo uyivunika rega imyenda nayikuzanira cyane yuko ari njye watumye wimuka mu cyumba. Mama NABELA ati oh oke okay, nta kibazo. Ubwo ahise agenda papa NABELA ahita yiruhutsa ati ibyanjye byari birangiye. Ubwo muri ako kanya mama wa Amanda yahise ava iruhande rwa garderobe ahita avuga ati bego mugore w'injiji. Papa NABELA ati mada kuba nararanye nawe ntabwo bivuze yuko ugomba gutuka umugore wanjye. Ni mwiza ndamukunda kandi
namushatse nkureba rero jyumwubaha akurusha byinshi. Mama wa Amanda ati hanyuma se niba ndusha byinshi kuki wararanye nanjye. Ubwo muri ako kanya mama Nabela yise yongera arinjira maze ati wowe urakora iki muhano wiyambarishije uburobe. Mama wa Amanda ati nyine narinje nako urabona. Ubwo buri cyavuga papa Nabela ahita amwihinduka ati nawe nukuri ijya undebera abagore bino Miss Sheri. Ndiryamye azi ko mfite umugore wanjye mwiza w'igikundiro muteteri rwose nkunda, ariko akabyuka akaza kuntera umwako. Reba ariko nk'ubwo burobe bubi aba yiyambarishije bw'imenure. Urabona wowe urenze umugore wanjye ku buryo wankurura. Nyagasani mama wa Amanda yarumiwe ati ariko gasa. Ubwo ataravuga mama Nabela ahita amuca mu ijambo ati gasara n'izina bwite si izina rusange di. Ujye unaritinya, njye nemeye ko baguha icumbi ariko ndabona umaze kubyimba rwose inzu yose wayigize iyawe. Kuki abantu nkamwe ariko ari mwebwe mutimenya? None angafata utwawe ugende nako nta kintu wanazanye. Genda umvire mu nzu se nyine kandi sutume mvugo bwa kabiri. Mama Nabela ahita asohoka. Papa Nabela ubwo yahise turi karaseka ati wari uzi ko suzarugumamo, ihangane pe. Mama wa Amanda ati gasa urabeshya tu, runo rugo ntago ndarusohokamo aho kugira ngo mave, ahubwo niwe uraza kuhava. Ubwo papa Nabela yabigize urwenya ati keretse umugore wanjye adahari igenderere ga. Mama Amanda ubwo yarasotse n'umujinya mwishi. Nta kintu kibabaza mu buzima kanashingura umutima nko gukunda n'ukundwe, nko gukunda n'ukundwe. Ubwo reka twigarukire hanze ku ibaraza bombi yari yicaye ari kuri telefone, nuko CYUSA ahita azarahamusanga. Nuko mimwari uri kuvugira kuri telefone ati yego nta kibazo nzaza naribi sawa. Ubwo yahise akupa. CYUSA ati mimi hari ikintu nshaka yuko mfasha. Mimi ati icyo ni igiki ubwo? CYUSA ati Nabela sinzi impamvu atakinkeneye pe, yari yagiye ambwiye yuko atakinkunda n'ubu ngubu yagarutse yabikomeje kandi kubyihanganira rwose ntago nabishobora pe. Mimi ati nese ubwo ngubwo urumva nagufasha iki CYUSA? Urabizi sinjye mvugana na Nabela. CYUSA ati ngiye kuva muri runo rugo rero kuko nshaka kwigendera n'akazi kabo nkagasezera. Mimi ati ngwiki kubera iki? Kubera Nabela? CYUSA ati yego nyine kubera yuko ntabwo akinkeneye, none se kuko naguma hano nkora iki? Byibuze reka nigendere njyane na mama wanjye n'ubundi mba mbona runo rugo rwose n'amahoro narubonereramo. Rero ndamutse nigendeye nibyo byiza cyane yuko Nabela nawe atakinkeneye. Mimata ariko ngiye ndumva utagenda kubera yuko Nabela aragukunda, ahari wenda afite izindi mpamvu kandi CYUSA witonde kuko bashobora kuba bagiye kuguteranya na Nabela na mama we. CYUSA ati gute se ubwo? Ubu ni sabo baba ari bande? Mimati nyine ataravuga Amanda baraje ati ko Nabela hari se wowe urakora iki hano? CYUSA ati mimi twongere tubonane rata. Ubwo ahita agenda. Amanda ati ariko sha mimi ukunda kwibonekeza, ese urumva ukeneye ko abasore bose ari weho bazakundara? Ngaho Joshua none kuko na CYUSA nuko. Mimi ati ahubwo si we na mama ibintu murimo mwabiretse. Amanda ati noneho se umaze kubibwira CYUSA? Sha mimi niba wabivuze uhunge, uhunge hakiri kare kuko bera yuko njye ntabwo wanyira rwose. Mimi ati njye ntabwo ngutinyirega ma. Nyagasani Amanda ati ese usigaye warigize ibiki? Aho ntabwo wibagiwe yuko uri hano kubera njye kandi ko nta handi hantu ho kubugira? Mimi ati wikwibeshya ma, kuko ino nzu ni ya sosi ya nyoko kandi nawe ucunze nabi wayivamo da. Ubwo Amanda ati umva nkubwire muko njye nagiye mfite icyo guterana amagambo nawe, ahubwo umenye yuko utegetswe kudushyigikira ku byo turavugana njye na mama. Amanda ubwo yahise agenda. Tugaruka mu cyumba cya mama wa Amanda hano yari yicaye mu cyumba nuko mama Nabela abaraje. Mama Nabela ati na n'ubusura aho ngaho utaragenda wa mugore we? Mama wa Amanda ati ariko se urinda unjyana niwe wanzanye hano? Mama Nabela ati uwakuzanye wese biramureba kubera yuko iyi nzu si yiwe ni iyanjye n'umugabo wanjye. Mama Amanda ati simvangaha rero kandi
ibyo ngibyo bimenye si mavaye mama Nabela tarika kasa kumiro bahu umva rero reka nkubwire wa mugore we niwibwire yuko wansuzugura bigeza aho ngaho njye ibintu byose mbikora bose bareba bwese hamagara cyane ati Nabela Amanda cyusa nawe mimi mwese muzi hano ahitumubwira ati ndaje nkwereke sha Nabela ubwo yayisaza arabwira ati mama ni iki abona na Amanda araje Amanda arijisha ati uyu nguyu se nindi mama Nabela ati n'umugore wigize ibyo nazi ashaka kuyobora urugo rwanjye he gasana we waje hano da ndaje nkwereke ko nari mugenzi we wa mugore we na soni uranzuzugurira mu rugo rwanjye mama wa Amanda ateregura iruhiriza ubusa papa Nabela ubwo yayisaza aravuga ati ariko sina n'ubu wa mugore we ntago uragenda mama wa Amanda ati ariko si ubundi naba ngenda njya hehe muri mwese ninde wanzanye ku buryo mumbwira kugenda erega sinanagenda kuko wanzanye yamaye n'akazi hano mama Nabela ati akazi bwoko kise cyose yaguhaye mama wa Amanda ati ko kugutandukanya n'umugabo wawe nyagasani bose bahise bikanga Nabela ati cyose yaguhaye akazi ko gutandukanya papa na mama ubwo muri aho kanya cyose yayisaza Nabela ati cyusa uyu mugore wazanye hano musohora agende cyusa ati yabagize ate se kandi Nabela ati musore ntago tumukeneye cyusa ubwo yarebye mama wa Amanda aramubwira ati mada genda mama wa Amanda ati koko se cyusa ushaka ko ngenda nakoze akazi kawe wampaye cyusa atakaye kazi se kandi mama Amanda ati si ngombwa yuko mbivuga bose babyumva kuko njye nawe tubisiranyeho cyusa atari kuhundura umusazi wa mugore we njye hari ikintu njya mvugana nawe mama Amanda aramwegera aravuga ati ese kunyihakana biraza kukumarira iki ntago wambwiye ngo tuzazane nigize umukene mbasa bicumbi kugira ngo nshake uko nandukanya gasana na muteteri ngaho bihakane nyagasani cyusa yagize umujinya mwinshi maze abitekerejeho ahita mukubita urushyi bose barikanga arangira amubwira ati ntugakinishe kumbeshyera na soni Amanda kwihangana byaramunaniye ahita yivamo ati cyusa n'ikindi gihe sinzongere kukubona unkorera kuri mama nyagasana baraho ngo bose bahise barebana barumirwa cyusa ati niba ari nyoko niba atari nawe simbyitayo kandi niba ubabaye imiryango irafunguye nari birakora igihe cyose igenda ugiye kundega Amanda yari ufite umujinya mwinshi ubwo nawe yarihanukira agiye gukubita cyusa urushyi Nabela aritambika rubari we rufata mama Nabela ahita amubwira ati utongere kunkubitura umwana tukabonana wa rukobwa we cyusa ati Nabe umeze neza arata Nabela ati nta kibazo cyusa hanyuma papa nawe bino bisobanure kubera yuko hari ikintu biziho Amanda avuze ko uyu mugore ari mama we nibyo koko cyangwa sibyo papa Nabela ati ariko sibyo ngibyo ngenda bizi mama Nabela ati aski nawe ndambiye ibinyoma byawe rwose vuga cyangwa so kujyane nawe se nyine niba utabizi se n'indu bizi kwa reyo mwabyaranye papa Nabela ati okay niwe noneho nyagasa ni mama Nabela ati koko gasa ubwo yarabaye cyane atangira kurira maze mama Nabela ati unyereka ko uyu mugore utamuzi utume mucumbikira kandi umuzi nawe mwarabyaranye ese wari ugamije iki nta kindi wankorera uretse guhura mbabaza gusa njye ibi ngibi rwose ndabirambiwe mama Nabela ubwo ahita asohoka maze Nabela ati cyusa byose ni ukubera we wamuzanye mimatiwe ya Nabe wikwibeshya cyusa nta kintu yari abiza ahubwo byose ni Amanda wabikoze Amanda ati umva nkubwire muko umvane muri ako kanwa kawe uvuge ibindi ariko Amanda umufashe hasi mimi ati ama singutinyerega uhora umwangisha yuko ari we wanzanye hano ngo uzanyirukana reka mbivuge byose nzagende noneho nanabivuze Nabe ntuzagira ikibazo kuri cyuse kubera yuko nta kintu yakoze kandi nawe uramuzi nta kibi yifuriza umuryango wanyu ahubwo Amanda niwe byose bifitemo uruhare niwe uba wifuza yuko papa washwana na mama wawe kugira ngo papa wawe ahita asanga mama Amanda mama Nabela yisaguruka ahita avuga ati nari mbizi rwose uyu mukobwa ntazigera atuma rwose ndyama ngo nsinzire gasa sohora uyu mugore wawe ugize vuba ubwo mama Amanda atereganaga ari ngombwa yuko munsohora nge ndijyana rwose gusa ariko reka nkubwire mada nge ntabwo nkwanga pe
sinkwanga ku buryo ntakugira inama nziza. Ariko reka nkubwize ukuri, Amanda n'umukobwa wanjye ukazibeshya ukamutoteza, ndakurahiye ntago uzigera unyira. Ikindi kandi uzaramuka wibeshya ukongera kurarana n'umugabo wawe bugacya, uzajya kwita ujya gufata imiti ya sida. Nyagasani mama Nabela yarikanze abantu bose bagwa mu kantu, arangije ati ngwiki mama Amanda ati ndavuze ngo nurarana na Gasana buke rwose uzinduka kwa muganga ku murongo w'abarwayi ba sida, kubera yuko mu ijoro ryashize twararanye mu ibyo wari wamwimye kandi ndwaye sida. Ahita yigendera. Mama Nabela ati Gasa wanciye inyuma. Papa Nabela ati none se ko wari wabyanze, gusa ariko mbabarire nyine urabizi yuko ngukunda. Mama Nabela ubwo yaragiye ariko ababaye cyane, maze buri wese asubira mu bye. Ubwo ibyo muri runo rugo rwabo bikomeza kuba agaterera nzamba ka nyina wa nzamba bya bindi byo muri Kigali, bimwe bajyaga bavuga ngo zirara zishya bwacya zikazima. Kintu kibabaza mu buzima kanashinguru mutima mu gukunda n'ukundwe mu gukunda n'ukundwe. Ubwo twigarukiye kuri mama wa CYUSA ahantu yari yicaye hanze, Papa Nabela yaraje. Maze Papa Nabela ati ese uba waje kwiyanika ku kazuba ngo urebe ko ubwonko bwayaga ukagarura kenge? Ubwo yaraturitse araseka ati ere guriruhiriza ubusa, wagambiriye kunyangiriza ubuzima, gusa ariko ntago uzigera ubigeraho. Mama CYUSA ati wowe ubwawe warabwiyangirije rega Gasa, nudapfa wiyahuye wowe uzapfira muri gereza. Gasana ati sibwo byeretswe ariko menya hari ko kuwashyize ubwenge ku gihe di. Gusa ariko uwo mura dokiteri wawe naguhitiye maraje akwiteho, gusa ariko ushaka wasa nkwibukaho gatoya ukambwira. Umwana wanjye wamushyize hehe? Mama CYUSA ati wamunjugunyiye kuko wabonaga agiye gupfa, rero naramushyinguye. Gasana ubwo yahise yikanga ati ese uribuka? Urimo kwibuka neza? Mama CYUSA ati nibuka iki Gasana? Atari ko nsanzu uriya muganga yaranyimye shahu namushyingura ari muzima. Mama CYUSA ati umuganga wowe se kandi ni umuganga waguhemukiye se? Ni ukuri wa mugabo we, bitewe n'ukuntu muducumbikiye ngiye na wa musore ngo ni CYUSA, ni ukuri umuntu washaka kubagirira nabi ntiyankira? Yego nta kintu nibuka pe, gusa ariko sinakibagirwa yuko uri umuntu mwiza. Gasana yaraturitse ubwo arongera araseka koko ngo ngwinurore ati suki bagirwa gusa ahubwo ubanza waranasaze, ahubwo aho bukiranda naguhamagariza indera bazi bagutware. Ubwo yaragiye, mama CYUSA na wasigara yivugisha ati wa mugabo wuzumirwa. Ako kanya Melissa muganga ayisaza ahita yinjira mu gipangu. Melissa arazasuhuza mama wa CYUSA ati umeze neza se murwayi? Mama CYUSA ati aha nabona bizarangira mbaye umurwayi ko kereka. Melissa ati ahubwo se nta muntu urarabukwa yuko wibuka ngo bavumbure yuko uri kubyikoresha? Mama CYUSA ati vuga gacye ahubwo wa mugabo atakumva, yari ari hano ari kunyishima hejuru. Melissa atari kuriya mugabo shanu umugome. Mama CYUSA turi yamureke Imana nizamwihanira, gusa ariko wa mwana we sinzibagirwa rwose ibintu wankoreye. Arundi wenda bayaratwe hariya amafaranga agakora nibyo bamusabaga byose gukora, gusa ariko warakoze kuba warabimbwiye ukanambwira ko ngomba kwigira umuntu wibagiwe. Mu byukuri ntabwo mfite icyo naguha, gusa ariko Imana yo mwijuru izabiguhembera. Melissa ati ntabwo nakora ibintu bibi rwose ku muntu utagize icyo dupfa kandi arimo no kuzira ubusa, ahubwo w'icyo nagusaba gikomeza wibagize ku buryo Gasana atazabimenya, ahari wenda bizarangira n'umutamaza. Kintu kibabaza mu buzima kanashinguru mutima mu gukunda n'ukundwe mu gukunda n'ukundwe. Reka mbaza ni mu cyumba cya CYUSA ahantu yari yicaye maze Nabela baraje. Nabela ati CYUSA
umbabarire ko nari natangiye kwizera bira bintu ko wabikoze rwose. Cyusa ati ndakumva na be kandi ntiwirenganye, ariko ndakeka wanababaye cya gihe ubwo wanyitangiraga ugatuma amanda gukubita cya gishye. Nabela ati nago nababaye cyane kuko nanzi yuko ari bibo babikorera. Cyusa ati niyo mpamvu rwose nzahora ngukunda na be nubwo utagishaka kubyumva. Mama Nabela rwe yahise yinjira maze ati nizere yuko ntabarogoye ariko. Nabela ati nta kibazo mama. Mama Nabela ati nizere yuko namwe ibyanyu rwose mwabishyize ku murongo. Nabela ati mama mu gihe papa ataravuga ukuri kose nta kintu na kimwe rwose kizajya ku murongo erega. Mama Nabela ati ndakwinginze wivuga uriya mugabo niba ari umuntu ki ngiye rwose nsigaye nanamutinya. Umugore aze abe hano yigize nkaho atamuzi noneho koko kagire ko no kunca inyuma. Nabela ati sinekereza ko kuguca inyuma yabikoze mama. Mama Nabela ati bireke ndabizi na be mu gitondo nabyiboneye kubera yuko yanjijishije gusa ariko nongeye kurarana nawe azamenye yuko muteteri ngiye gusara kandi aho bukera n'inyiko turazijyamo baduhe divorce. Nyagasani Nabela ati mama ibintu nk'ibyo ngibyo ntago byaba ari byiza, ahubwo reka njye kwirebera mama wa Cyusa dore yuko kuva bwacya tutaranabonana. Cyusa ati reka nze tujyane. Nabela ati Cyusa we sigarana na mama we muganira. Ubwo yahise agenda Cyusa asigarana mama wa Nabela basigara baganira gusa ariko Cyusa ubona adatuje. Ubwo mama Nabela ati ese kumeze nk'uri kumunga bite Cyusa? Erega sinjyana kandi ndashaka ko dusubukura aho twari tugeze nijoro. Ubwo mama Nabela yahise afunga rwa rugi avuniramo n'urufunguzo aramubwira ati nubundi uriya mugabo yanciye inyuma kandi nawe nagura abana na Nabela rero ugiye kumfasha kandi nyizera nta muntu n'umwe uzabimenya. Ubwo Cyusa yari ikarumye maze aramubwira ati nutume nkubahuka mada ndacyari wa wundi rega waguhakaniye nijoro ngiye nagaruka nk'uko neye rwose. Niyo kandi ibyo ngibyo naba mbishaka ntago nabikorana n'umuntu nkawe umbyaye ngiye nkufata nk'umubyeyi wanjye nkanabikubahira rwose rero wishaka kurengera kubera yuko sinabikora. Ngiye nkunda umukobwa wawe ni nawe muntu wenyine nkeneye kuzabona ubwambure bwe kandi nabwo nuko tuzaba twabanye rero reka bino bintu rwose urimo kuko sinabikora. Mama Nabela atari ko se niwe urimo kutuzugura bigeze angaha waje hano urimbwa ukunda umukobwa wanjye atanakubereye rwose ariko ndabyirengagiza ndabishyigikira none ndimo ndagusaba akantu gato nkako ngako ukambwira amagambo agana gutya. Reka nkubwire rero wa musore we ubu nibwo ugiye kumenya neza uwo ndiwe kuko warunze igice gusa ariko reka nkwamahirwe nyuma nkubaze ni uremera ngiye nawe tubikurikirane cyangwa nagura byemera. Nyagase ni Cyusa ati ngiye nago ndabyemera. Mama Nabela yahise amwegera aramubwira ati koko uhisemo gereza? Nyagasani Cyusa ati nta kibazo rwose ariko naga ibyo ushaka nabikora. Mama Nabela yahisemo kubita urushyi rwiza rwiza aramubwira ati imbwa gusa kanze nguhere ko ndi we sha. Nyagasani ubwo muzi by'umugore urahanga yahise akora. Mama Nabela yahise atangira kuvuza induru arasakuza cyane ati ni muntabare we Cyusa ashaka kumfata ku ngufu. Cyusa ubwo byaramucanze biramuyobera aramubaza ati ibyo ngibyo nibyo turi kuvuga ariko ubwo. Mama Nabela ati ngiye kukwiyereka uwo ndi we. Ubwo umugore yarasakuje cyane akubita n'urugi reka sinakubwira ari naka akomeza gutera akaruru hejuru ati nimunabare Cyusa ashaka kumfata ku ngufu. Arahamagara cyane ati gasana we nimunabare ndapfuye. Ubwo muri ako kanyamuzi byakurikiyeho reka dusubira mu gice cya 10 tumenye uko byagenze ariko kandi reka musabe kujya muri comment duhe igitekerezo cyo bitewe n'ukuntu wumva biraza kugenda. My name is Alpha Sam, make sure subscribe. I love you girls. Na kinu kibabaza mu buzima kana shinguru mutima wagukunda nukundwe
ngo gukunda nukundwe